Imana ishimwe ku bw'iki gitondo cyiza Imana yaduhaye Imana ishimwe yaturinze iki cyumweru Imana ishimwe yakugiriye neza ukabukiriho ugihumeka Imana ishimwe ikikurinze hamwe n'umuryango Imana ishimwe ikiturinze twese mu gihugu Imana ishimwe ikiduhaye amahoro yo mu mutima Imana ishimwe ikitubereye maso tukaryama tugasinzira hanyuma nayo ikarara iturebera nabi iyo mana rero niyo gushimwa nta kindi twayiha by'ukuri kuko n'umwuka dukoresha niyo uduha n'amagambo tuvuga niyo yaduha no gutera intambwe no kurambura ukuboko ibi byose nuko tubasha kuvuga aya niyo magambo iba yadutije titwavuga arenza yangaya kuko tutaza tuyiha ibyo tuvuga nibyo iba yashize mu kanwa kacu iyo bitunganye iyo tuvuze ibidatunganye nabyo nibyo satani aba yashize mu kanwa kacu tukabivuga turashimira iyo mana data itagira uwirenza amaso itaturebera mu mashuri itaturebera mu mutunzi itaturebera mu masomo itaturebera muri karitsiye turimo itaturebera mu mazu dutuyemo itaturebera mu miryango twavutsemo naho twavukiye ikaturebera mu rukundo rwayo rwonyine gusa rwonyine ikavuga ngo nawe byuka ukabyo turayishimiye turayishimiye hamwe n'ayo mashimwe yose bagiye bazana n'abandi bakiyafite mu mitima n'ayandi tukivuga n'ayandi rimwe na rimwe abiyo mu mutima nyine umuntu akagambira ngo ndazabivuga ngo azashimira mu mutima nuko nabyo ni sawa niba ari byo by'agaciro muza muguma mushimire mu mitima ndacu imana izobihaye yumva nta ngorane ariko nabyo azapfa kuhaba zapfa kuba bamwe ba reconnaissant na ba reconnaissant kumenya ko ari cyo Imana yakoze ku buzima bwanyu mbaye kaze rero muri iki gitondo mwebwe mwese murakaze n'Imana ibaheze umugisha twishimiye n'abigisha bavuye kwigisha abana gutanga uwo mwanya nibyo rwose nubwo nabivuze gutyo ariko ni umurimo nanone umuntu abahaye akora hari ibyo umuntu yigomwa kugira ngo akore birya bindi kubera ko ari umurimo w'Imana titwashaka byose titwanavuga ngo wabigisha babana ngo bazababanza baguma n'abana ntibabona babigisha wenda nyine iyo gahunda uko bazabayipanga umwe nadaterana none ariko ejo azuzaterana n'umugisha udasanzwe turashimira n'abana baje guterana Imana ibaheze umugisha dushimira n'ababyeyi babikora kugira ngo batere intege abigisha nta muntu waje mu ishuri yiteze abana natabasanga ngo abe afite imbaraga zo kubigisha rero aba babikoze mu kohereza abana turabashimiye ni igikorwa cyiza Imana ibaheze umugisha tudatinze reka tubanze dusome aya magambo y'Imana turi buze kuganira twarayasome reka tuyasubiremo Yosuwa ibice 4 ibice 24 n'umurongo wa 14 na 15 Yosuwa ibice 24 n'umurongo wa 14 15 nuko noneho mubahe uwiteka mu mukorere mu by'ukuri mutaryarya kandi mukureho za mana basogokuruza banyu bakoreraga hakurya ya rwa ruzi no muri Egiputa muje mukorera uwiteka 15 kandi niba mutekereza ko ari bigukorera uwiteka uyu munsi nimwitoranyirize uwo muzakorera niba ari za mana basogokuruza bakoreraga zo hakurya ya rwa ruzi cyangwa imana z'abamori bene iki gihugu ariko njyewe nje n'inzu yanjye tuzakorera uwiteka ubutumwa bwiza nkuko bwanditswe na Yohana ni bice 12 n'umurongo wa 26 12 bice 12 n'umurongo wa 26 muntu nangorera angurikire kuko aho ndi niho n'umugaragu wanjye ariho azaba muntu nangorera data zamuha icubahiro Mariko ibice 10 n'umurongo wa 45 ariho turangiriza Mariko ibice 10 n'umurongo wa 45
aravuga ngo kuko umwana w'umuntu nawe ataje gukorerwa ahubwo yaje gukorera abandi no gutangira ubugingo bwe kuba incungu ya benshi. Amen. Kuva kuwa kabiri no kuwa kane twavuganye yuko iki cyumweru turimo turaganira ijambo rivuga ngo guhitamo gutoranya uri bukorere, ariko twongeraho ijambo rivuga ngo uzakorera Imana, Imana izamuha icyubahiro. Gukora twarabivuze ni ikintu gisobanutse, si mu magambo, si ukuririmba, si no kubisenga, si no kubivuga, si no kubiganira, si no kuvuga ngo ni byiza, ni ugukora. Gukora bidusaba gutanga umwanya, gukora bidusaba gutekereza, gukora bidusaba umwete, gukora bidusaba kwitanga, gukora. Araho Bibiliya ivuga ngo nitwamara gukora ngo ibyo twategetswe gukora ngo tuzavuge ko turi abakozi b'imburamumaro. Buriya no mu mirimo isanzwe bagushize mu kazi, noneho rero ugakora birya gusa wategetswe gukora, ntugire ibindi uvumbura, ntugire ibindi wagura, ntugire igenamigambi, ntugire imihigo, ntacyo waba umaze akazi bakagukuramo. Ibyo ni ibintu muzi mu gihugu cyacu uburyo bagenda babivuga by'imihigo, abantu bamwe bagenda bakorwa ku mirimo. Ijambo rya mbere barahize, ibyo bahize ntibabigezeho bakabakura, abandi nabo bakaryama bagasinzira ntibamenya aho isigeze bakabakura. Niba isi itishimira badakora, niba isi ikura abantu badakora, noneho igakuraho n'abakora nabi, mwibaza ngo Imana niyo yishimira badakora? Niba isi ishobora guha umuntu promotion kubera gukora neza, ikamuzamura kandi ari isi ari abantu, Bibiliya yatwemereye kandi aya magambo ni Yesu wayavuze, yaravuze ngo umuntu nankorera Data azamuha icyubahiro. Icyo si ikintu cyo gusengera ngo umuntu agenda asenge ngo Mana ngo ndagusabye ngo urabona ko ndi mu murimo wawe ngo mbe icyubahiro. Aya yo ni isengesho ry'amafuti kweri, nushaka nama ndi gukuraho urireke. Nimba waragubisengera gutyo ubireke. Ni isezerano, nimba ukoreye Imana ndaza kubigarukaho hantu hepfo, ugakorera Imana nyabyo nyabyo, iby'icyubahiro ntukabivuge, byihorere. Iyo ni tekinike yayo yayo yonyine zikora, ndaza kubibereka uburyo inatangaye. Idashingiye ku mashure, idashingiye ko wize, idashingiye ko ufite ibintu, idashingiye ko uri umutunzi, idashingiye inzu ubamo, idashingiye ubwoko ubwo ari bwo, Imana gusa ikabona uri kurayikorera nyabyo, icyubahirize. Abantu baza bansuzugura kubwira igituma abantu batazagusuzugura ngo ino hantu ufate akazi ngo ino ufate akazi n'imbiri yabagusuzuguye ngo ino ufate akazi hano. Kwa Yesu tu dufite ubutwari, dufite ubushobo iyo twizeye, iyo twizeye amagambo uko yayatumye.
kumusaraba kumusaraba iribarima inyota bamere amazi amazi ababyeyi babakorera neza bakagufuhira ifu bakagufuhira ifuhe ryiza bakakuvugaho amagambo kubera ko babakoreye neza n'abantu bamwe na bamwe iyo bakoreye nabo hariho abagira amashimwe bakagushimira bakamenya ko wakoze neza hariho n'abandi batagira imitima myiza nubwo wakora gute kibagira ishimwe kubera ko bataramenya Yesu ariko reka tubanze dusomere ijambo Malaki niturangiza turaza kuririmba yandi ndirimbo ntaza kuyita mana imbaraga zawe zirakomeye ariko yandi ndirimbo sinzi ibintu yansize ya ubutu yarapfuye kandi nawe yarasa n'ukomeye none yarapfuye amakuru yiwe basigaye bazana amavideo ngo tusubire tumurebe imana irakomeye n'abayikorera barakomeye sema hame haleluya sema haleluya amen aririmba mvuga muririmba ngo n'inshuti ziwe yazigize gute ngo yazaye kurema kurema iriho inshuti ze zira none none sema haleluya haleluya bwana yesu haleluya mahageze muri hano mwembe muri hano muri ahanga mu rusenge ano ano muri zayon niho muri Inshuti ze zirahema no mu bihe bibi by'amapfa urema niyo zina ijambo rye ijambo rye ijambo ry'Imana zamurukuko kutavya mure buryo abantu no mu rusengero bakananirwa gukora ikintu bakananirwa no kuceme ako Yesu we ma nawe waremye abantu uzobona Amen.
tubanze dusome Malaki. Man, sengera aba Kristo muri iki gitondo cya none mu izina rya Yesu Kristo, ubaha umunezero n'ibyishimo. Uwaje afite ikibazo, kemura mu mutima. Ibibazo tuse kubisanga hanze, ahangaha tuhasanga Yesu, tuhasanga umunezero w'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Mubona habaga inkazi abantu baragi habaga inkimwe y'ikigandi ikigandi muracumva icyangwa ninka igenda isigara inyuma niyo yageze ishorera izindi ku nkoni ikirigwa ry'inkoni rikarenga na nimugoroba ikarya inkoni zitashe ejo mu gatondo ikarya izindi kandi ntigira ingorane ikamenyera inkoni hariho abantu bamenyereye ubunebwe natera haleluya ntibumve babona tuzamura amaboko ntiyumve ukumeze uri muzima wabyawe nani ni hehe wavukiye tugeguha imana icubahiro ndaruha ngo ukangure nakubona uraruha ubyuke tu katubana dusome sema amen haleluya sema haleluya haleluya bwana yesu asifiwe haleluya bwana yesu asifiwe haleluya ndacyafite impamvu yo guhimbaza ndacyashimye umutima wanjye uhoraho Kristo nkunda uyu ni wo mwanya wo guhimbaza Malaki bice bitatu n'umurongo wa cumi na gatatu Malaki gatatu cumi na gatatu navuga ngo amagambo mwamvuze yarakomeye ni ku Uwiteka avuga yego nyamara murabaza muti twakuvuze iki cumi na kane mwavuze yuko gukorera Imana ari nta mumaro kandi muti byatumariye iki ubwo twitonderaga amategeko yayo tukagendera imbere y'Uwiteka Nyiringabo twambaye ibyo kwirabura Malaki Imana iramubwira abantu barimo kuvuga ngo ise gukorera Imana bimaze iki ni ukuri hari ahantu umuntu azagera umuntu akibaza ngo ese niba utarahagera hariho abahageze ukibaza ngo ese nkure ese n'Imana nkore cyane nyanya nigeze ko ubyibaza
kandi ntaguye ariko ndibaza ngo se undi gutanga umwanya munini ushaka imana kubera iki ni ukuvuga ngo isi turimo ishaka ibifatika isi turimo ishaka ibiboneka ibigaragara isi turimo ishaka ngo uvuge ko ukorera imana hagire ibindi bigaragara by'amaso y'umubiri mwarimu ku ishuri rya bibiliya yari yaratubwiye ngo umuntu naza kuvuga ubutumwa ari umuzungu uhega imana uzamubwire ngo tafadhali leta sakoshi yako nione mubwire ngo zane isakoshi yawe ndebe ibirimo nimba azabwiriza icyumweru ugasanga harimo urukweto rumwe ugasanga afite ikoti rimwe n'ishati ebyiri n'ipantaro ebyiri ngo uzomwirukane ngo zaba yaje gusaba ariko ikima yari igitangaza buriya twageze twiga ibintu byinshi naza ugasanga afite ikoti rimwe gusa n'ishati ebyiri azotangira kubwiriza kuwa kabiri kugeza ku cyumweru akaba afite urukweto rumwe mubwira atahe afite ibibazo by'ubukene yaje gusaba nusanga afite kositime enye n'amashati umunani hanyuma n'inkweto basi eshatu hanyuma uzamuha umwanya uwazoba yaje kuvuga ubutumwa ngo ntazoba yaje gusaba mwe ko murumva ibyo bintu kweri ibyo bintu nibyo tafadhali usimukaribishe huyu amekuja kuomba hakuja kuhubiri iyo hekima ukungu kundu utumaze imbaraga icyo genyine umuntu yari afite ndagira ngo kostimu imwe ndayaone imwe nyine nari mfite nayo kandukine nanje nari igitangaza iyi imwe yari igendagira ngo cya mariyaje ngacuke imundi cyoge umuntu yageze atangira kudodesha kositimu ugiye gukora mariyaje kuvuga ngo kositimu ze wayibura ngo ugire gute bene ari waguruma nawe abantu basigaye baturebera mu gukorera imana mu gukiranuka n'umutima mwiza n'umutima w'urukundo kubera uburyo iyo hari uzamuka mu buryo niho abantu bavuga ngo uri kuyakorera imana haba ari ubwo wokora ibirenze gute haba ari ubwo wosenga ukagera ku rwego rukomeye abantu batarabona ibintu bifatika bajya bavuga ngo ndasenga ariko si cyo bibiliya ivuga niba ari ibyo Yesu yapfanye ubukene kweto rumwe kandi bene rujya rwa sandari rujya rutazarushira rujya rw'amapine rugabire zomurebe aho bamushushanyije ni kanzu ariko igeze nk'igutangaza afite imyaka 12 ngo yigeze kuganira n'abafarisayo ngo yicaye haleluya haleluya bwana Yesu asifiwe iyo wakoreye imana iziguha ubwenge abisi bagatitira we bavugisha bakavuga ngo baratangaye ngo se ngo uyu si wa mwana wa Yosefu na Mariya ngo umubaje bakamashiraho akantu k'ububaje iyo abantu bashaka kugusuzugura ubundi kera nageze numva bibabaza bakitira umuntu izina rya nyina umuntu akamererwa nabi ariko sinzi ukuntu twari twarabaye ariko uzi nyina w'umuntu kweri bakama bavuga nyoko cyamara umuntu akaba ariko abantu bari bipfu ndabarahira umuntu akabara ngubwo bamunojeje kuri nyina uko ni ikibazo amagambo mwavuze yarakomeye mwaravuze ngo gukorera imana ntacyo bimaze ntacyo bimaze
reka Yobu bigeze kubimubwira hasoma Yobu 34:9 Yobu yigeze kubivuga ari arahantu umuntu azagera mu bibazo bikamuremerera ibibazo bikagutsikamira wagira ngo uru wagira ngo urazamura yaaa wasenga bikanda ugasenga uyu mwaka bikanda undukanda bika ugasenga akageraho ibibazo bikukandagira ukaba wakwibagirwa ukavuga uku nyine uyu nawe aba nabo bavuze hasome 34:9 Yobu Murongo wa 9 haravuga ngo kuko yavuze ati ntacho bimariye umuntu kwishimana imana amena ngawe subiramo kuko yavuze ati ntacho bimariye umuntu kwishimana imana amena ngo kuko yavuze ngo ntacho bimariye umuntu ngo kwishimana niki nima Yobu yigeze kugera mu mubabaro agera mu gahinda kamwe umuntu adashobora gusobanura abo yari yitezemo ngo ni inshuti ko arizo zimuhumuriza ngo bashike bamubwira amagambo ataraba ngo arangize avuga ariya sha ngo aza kuvuga ngo se bimaze iki kwishimana n'Imana nasomi ahantu hamwe handitse umwe wanditse aravuga ngo ubaye ugeze mu nzu hanyuma ngo bakakubereka icumba bakakubwira ngo icumba kirimo ngo ibintu by'agaciro ngo ukaba ufite ifunguzo ngo zo fungura cya cumba ngo ukuremo bijya by'agaciro ngo warangiza ufungure cya cumba aravuga ngo ubutunzi ngo ubutunzi burimo ngo ntacyo byo kumarira bisubiremo ni ukuvuga ngo uri ku cumba icumba gifunze ariko bakakubwira bati harimo inzaha warangiza zafunguzo ntuzikoreshe ngo ufungure cyacu tibikundi bikirimo ntiwabikora no warangize ndaza kwagera aravuga ngo ngo buri umuntu wese ngo Imana yamuhaye icyo agomba gukora cyakora ngo ni urufunguzo rugomba gufungura icyumba cye agakuramo ibirimo byiwe ngo mugihe atagifunguye gusobanura mugihe adakoresheje irya mpa ni urufunguzo ababizi yego ubona tugeze mu ijuru Imana ikakubaza ngo se nkuko nta munsi n'umwe wigeze umpfukamira kandi ibindi bisabye amasomo ibindi bisabye kuba umuntu afite ababyeyi cyangwa yarize kaminuza aya kuko hariho abantu batopfukama mu buzima bwabo ntibazi ngeretse igihe akyaye agenda ari umwana w'uruhinja naho ubundi ntarapfuka ubarimo nawe weruka ryari gufuka mu hose munungu ugize nk'amezi 5 atarapfuka mu hasenga yoza mu kuboko amezi nk'5 umugabo papa mani guheze mu bisho mbwiye kubaza umuntu umwe mubaze kwa ayo mezi 5 ariko uko ibimbaye mvugaga ti mama nakomeza mubifata ngibintu mbaye mvuga gusa byo kugira murinde tuzagere mu ijuru murinde muzibaze icyo Imana yabahereye amavi icyo nacyo hari kindi bisabye umunsi umwe nzabatungura mbwire ba mukecuru na bamuze hari bo bareka gupfukama abandi mbabwire ngo dupfukame iminota 40 uzataha icyo yaca nikimara kugera hakikamanuka sawa ubundi se samasomo si ukubatoza umuntu iyo badapfukama warangira ngo urashaka ngo biri hari indani birakorwayo niki
baguhe mikorofone yandirimboga yacu turayicishamo kandi we witeguye neza. Soma Matayo ibice 7:21 muhire asome urwandiko rwa mbere rwa Yohana ibice 7:17. Noneho nuko twatuvuga gukorera Imana ni ugushaka uburyo ibiriho muri iyi si hari ibintu turimo kwitanga uko turakorera Imana kandi tutaye dukorera Imana by'ukuri. Abantu ari ubujiji budufashe abantu bakitirira Imana bitari byayo, umuntu akaba ariko arikorera, umuntu ari mu mirimo yiwe, umuntu ari mu kazi kiwe, kandi ni byiza gukora birira bangu udakora ndakarye. Noneho yarangiza akamagura ngo reka nuriya ni umurimo w'Imana. Oya, ni umurimo wawe ugufasha mu buzima busa kandi ni byiza, ariko ureke kubyita ngo ni umurimo w'Imana. Tuze twumvikana, tuze tubizanye ukuri kw'ijambo ry'Imana. Ya misi yose iyo ni imirimo Imana yaduhaye kugira ngo itubeshe idufashe, ariko si umurimo w'Imana, si igikorwa cy'Imana. Uwo si umurimo w'Imana, ni umurimo wawe wo kugufasha mu mibereho. Ngaya soma Matayo 7:22. Yego, aravuga ngo benshi bazambaza kuri uwo munsi bati, mwami mwami, twahanuraga mu izina ryawe, twirukanaga abantu. Matayo 7:21. Aravuga ngo umuntu wese umbwira ati mwami mwami, siwuzinjira mu bwami bwo mu ijuru, aho keretse ukora ibyo data wo mu ijuru ashaka. Amena. Shaka umuntu ukora imirimo y'Imana iyo Imana ishaka, uwo apana kuvuga ngo mana mana ngo dusenga cyane, shiramo ukora ibyo data ashaka. Wahabonye? Yego. Basoma Yohana 1:17. Yego. Aravuga ngo kandi isi irashirana no kwifuza kwayo. Isi irashirana no kwifuza kwayo. Ariko ukora iby'Imana ishaka. Ariko ukora iby'Imana ishaka. Azahora iteka. Azahora witeka rwose. Sema amina. Haleluya. Azahora witeka rwose. Ukora ibyo data ashaka. Ukora imirimo ya data ngo azaba iteka rwose. Nubwo azoba yaravuye muri uyu mubiri azabaho. Kiba bavuga muri ubu buzima gusa, bavuze no mu bundi buzima. Subiramo ka karirimbo. Haleluya. Mana yo mu ijuru we urakwiriye mana we. Haleluya. Mana yo mu ijuru mana we. Ora chariya mana,
kumusubira dukorana nima abakorera data asaba hicuba ukorera imana wese imana izamuha icuba abantu bavuga ngo byararangiye bigeze harya abantu bavuga ngo nta byiringiro ariko noneho imana gukorana n'imana hari ahantu umuntu yogera perezida atamukura ukavuga ngo ahageze ngo na perezida ntashobora kuba akukura kristo ari mu kuzimu wamaze gupfa gaho kiyo kuzura nawe ni umuntu izo mbaraga ntazifite ukiri muzima uko yayihumeka gutya umuntu ayahumeka gukorera imana nta gihombo kirimo ibikoro bikunze maze wirebere imana ntizi turebera mu mirimo turimo ahubwo iturebera mu buryo tuyikoramo hano hari umuntu uzuza saa kumi n'imwe akaza guhungura zino ntebe zose muzuza mubona muraje muricaye mwanya musinzira agatebe gasa neza umwenda wawe uko waje ugasaha uriza uzi ugira ngo ni marayika uzuza we hari abazabazi wawe hari marayika wabona ko biribwa ngo baraducunze ni abarinzi bacu b'amarayika yesu ngo yabagize ngo ni abarinzi bacu baducungira umutekano hariho abantu bazaturyana imigisha turi masiki ducoroheje izaduhemba nitwakora neza izaduhemba nitwihangana izaduhemba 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 ma isaga ta ta titumva ntidukora ngo twishyurwe hano ariko dukora dutegereje ibihembo mu ijuru rw'imana iby'imana iduha iduha ibyarusange nk'iby'ibiha abana imana yoduha imodoka nk'uko iziha abana ikaguha inzu nk'uko iziha abana ikakugishiriza imvura mu mirima nk'uko iziha abana n'abapagani n'abakirisitu n'abakirisitu nta bantu imana utazayitaho nta bikazirinda wa munsi twarabivuze ngo imana yita ku bantu bose usibye ko igeze kuba kirisito hari akarusho ariko twese imana zitugabuye twese twese kandi imana nyine izire ku muntu abajura baje kureba mu gipangu iwacu yesu kirisito baciye mu gipangu iwacu abajura baca iwacu baragitambuka baragenda bagurira ikindi ngo bamare baje kwiba ngo bamare kwiba barasubira baraza baciye ku gipangu iwacu baragenda baraguha tubaze ngo se ni gute tutabumva tukabumva twaseze twaryamye twasezeriye baciye mu gipangu burira igipangu baragenda barasimba ngo bashike bariba baratura baragaruka baza baca mu gipangu baratura basimbira hino iwacu niho habaye inzira
basaga kutwiba bakuri kiki bigeze kutwiba ari atwojeje ibishimbo umukozi arabyikorera twaje gusenga washaka zamwe ati bya bishimbo byagenyewe ubwo yajanye ibishimbo bari bashonje mureke mureke bagende imana irabibutse bagende barya ibishimbo nta kundi nuko baragende barabirya ariko nyine ngo buce turamubona hano none tukajya kurega umuntu ngo yatwaye ibishimbo yene nkubu bakama mambo na kuri polisi ngo twagiye ngo umuntu yajanye ibishimbo ngo by'ibiro 50 gutya tugaseruka icyo twarenze zobireke nawe niba bikujana uzobireke imana izoba yamwibutse muri ubwo buryo nyine ariko hariho ibintu bimwe umuntu atoreka ariko ibishimbo n'agafuka ko bw'inane kakawunga usoka ariko nuko nyine imana izoba yamugaburiye nawe reka kuza n'induru ngo bakujanye ngo agafuka k'umuceri ngo ni ngo umufuka w'inane umuntu akamaje kuri polisi kubera umufuka w'umuceri nyine urahenze ariko wawe ukujanye nyine wa ariko wamufatiye aho ngaho nyine wabi mwavuga imana iturinda we ihagahoraho nicyo sema amen nicyo gitumye iyo tugiye kuyivuga no kuyiririmbira tutaza duhemba imitima yacu yuzura umunezero kubera iki iyo turyamye dusinziriye iyo turyamye dusinziriye isa ndakarengo kavuga gutyo iyo turyamye dusinziriye cyangwa iyo tugenda mu mwijima turindwa turindwa n'imbabazi zawe turindwa turindwa n'urukundo rwa yesu kuba turi kumwe ejo nagiye ahantu mare ndakereza mare gukereza mbwira umumotari ndamwansha uzi gutwara moto arambwira ngo ndabizi wewe uyatse gusa nimba iminsi yawe ari mike urashobora gukora impanuka ugapfa ngasigara niba ufite amasezerano na ikandagira amvuze none yariruse kazanumva akayaga gusa ku matwi ngo none ngo mara arambaza ngo ese muze ngo nta bwoba ufite mbese ubaye utabufite wowe udafite imana nanjye mfite imana mamare amaseka araseka ndamani yewe genda gahoro aka kayaga numvise saka ubuhoro nanumvise kanye kagira kurya ngo ndiko ndihuta ndahangaho umuntu yoza gusiga byeze umuntu akakagira ariko ima sema amen sema haleluya gukorera imana ujye uyikorera wagera mu kaga gakomeye karemere ikakuza ikaza aho papa atari aho mama atari aho inshuti itari aho abavandimwe batari aho amafaranga atogera aho icyubahiro cy'abantu kitogera imana ikazi ikahabuza yahasanze nka petero sema amen yahasanze petero kandi kera yaciriwe hiteka abanditse herode yavuze ati nuko ntangorane ejo ni ukumwica maze mureke mucecekeshe urusaku twumvica ubu nyine sekirite insekirite ikaba hano akavuyo bakaba nimumufunge gatoya ejo umunsi mukuru nurangira mwice bana bagenda bararyama barasinzira abasirikare barabwira ati mumucunge neza gukorera imana iyo ukoreye data aza guha icyubahiro ni ukuri kw'ijambo ry'imana gukorera imana uzitegura icyubahiro nushaka uzobere mu kaga izahagukuza icyubahiro cyayo sinzi niba barahari ngira ngo marayika araje batamuruhumye ibitotsi ntawe uzi umenya uko byari akwemera ahantu watekereje hateye ubwoba ni ukuri kw'imana ngo arangize marayika akaza umuryango wa mbere ugafunguka uwa kabiri uwa gatatu uwa kane akinjira ashika akabwira petero ngo juka petero arabyo gutora ibintu byawe abasirikare ntibaze batangwa kwambura umuntu urukweto nimba ari bwo ruba mu ingorane ati toraga n'urukweto rwawe
utora numwite warawutora bibiri bavuga ngo Petero yari kwagenda ngo azagira ngo ari mu bitotsi uwa mbere nta makuru muryango wa kabiri nta makuru muryango wa gatatu nta makuru buriya imana iza gusubiza izi subiza satana asa n'usinziriye akaza kwiterajira agasanga wasubiza niko bipanze mu bwami bw'imana nuko rero imana gusa tubwire ngo izagusubiza ubyiteguye ngo uzabibona biza oya cyagihe uririya iriya iriya uwayo utekereza ngo birarange nicyo gihizize sohoka tugende ariko ubuzi kuhagaze mu bushake bwayo ese wahasomye hari twahasomye ngo abakorera imana bazabaho bazahoraho iteka ryose ingoma ya mbere 28 n'umurongo wa 9 mbanze nsome ibyanditswe mwumve namwe byatangaje ingoma ya mbere sekutenda pasta ngoma ya mbere 28 murongo wa 9 aravuga ngo nawe Salomo mwana wanje umenye imana ya so uje uyikorera n'umutima utunganye kandi ukunze kuko Uwiteka agenzura imitima yose akamenya iby'imitima yibwira byose n'umushaka uzamubona ariko n'umureka azaguca iteka ryose amen imana ibwira Salomo imubwira ibintu bibiri iramubwira ngo uzakorera imana ngo n'umutima utunganye icyakabiri ngo n'umutima ukunze ufite ubushake ntimubona nza ndeba muhando n'abaririmbyi biwe bose ntawubizi byaba mu mubiri byaba mu mwuka ariko tureka tubyite ko ari mu mwuka muzorebe uburyo bazabarira mvuga aka kantu umutima utunganye ibyo ni ibanga ry'imana ariko ngaruke ku mutima ukunze muzorebe uburyo bazabarira bazabarira umwe yagira gutya akaba yagize bose bagira gutya ukadubona kwa naho n'abandi tweze njye mwenzane umva muze mubwira umuntu umwe wo gucungana n'abaririmbyi umuntu utawubwira uko mwamubwira muzomwicaze muri tere niko bizabimera muri tere iyo umuntu ari opa atagenda uko abandi bagenda azabicisha ninga kuryo babwira abasirikare bakabwira batahanga aha tugeze tagira umuntu ukura mu rusasu kugeze igihe komandema itanga yamara karasa ngaye nimumbwira icyo uko ngo uko abayagize baramubwiye ngo bapfukame yamara agasigara ahagaze hebe nama bavuze bati dupfukame twese usigaye uhagaze ukuri mu biki kuragira gute kuraneka bagushize ngo uneke none bakavuga ngo ese ureka mbabaze muzakubona abaririmbyi bose ba muhando ntimuzamubona bose ko bazabaririmba cyo kimwe muzamubibona mwebwe muri abaririmbyi bana abandi ko bari kwanka nawe akaza agahinda uko kuragira gute wewe ahubwo niba utari mu mwuka abandi bageze mu mwuka tuwopfa gusimba mu mubiri ngo upfe kugira gutya nyine bigenye bijane ariko uzi iyo baha bagenda batera intambwe baha bagira gutya hano nawe akaza agira gutya ibintu murabona bisa nyabo muri repetition muzoza mubabwira indirimbo mugezeho turayiririmba gutya iragenda gutya si byo byiza nubwo bisa bibanana mubabwire ngo iyindirimbo nituyigeraho turaririmba gutya nuku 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 nimurangiza murebe urya muntu wawe useta amaguru hasi
nimuza nimugaruka muri etepisi mumubwire se urarwaye amaguru umeze gute ambwiye akantu kamwe turaza kukavugana sinokavuga ariko ambwiye akantu kamwe tuzoza kuvugana tugakosorega umuntu agiye muri nani nuko niko bizemera ugiye kuri tere ugenda witeguye siko bizemera ugiye kuri tere ugiye kuruga erega hano mamwaje kurwana hano ni ntambara mamwajeho mba mwaje kugira ngo abantu b'imana bumve imbaraga z'imana mubinjize sema amen mubinjize mu bwiza bw'imana binjire mu bwiza bw'imana umuntu waje babaye ataha amezerewe yumva imbaraga z'imana nicyo kimwe kibazana nicyo gituma muri hari muri abasirikare bo kureba abantu mukagira tagiti yo kureba abantu bose batanu umuntu wese yari umuntu rero yaje atipanze neza nta nicarana kandi ntabwose ari muntu ntanacage hari umuntu waje gukora training agiye muri siporo akajana kenda kagize siporo iyo ikora umuntu ajana training bikoroha kwiba kuma gufureka hano ngo we ntazi gutanga noneho tuzogire nta kintu kitazacikije tuzaza dushyiramo sente we wubwire nitubara tubanze dutangire bukebuke zamura amaguru zamura biragutya erega kuza kuri ako kanunu bashoboye no gutega amaboko mwabwiye ngo batega amaboko ngo yasuza neza ariko wabwira ngo ntibasubire baterura ukuguru byaba bigishoboka hariya naho hariho bamwe ntawe umenya niba ari abasore niba ari abasaza ntawe umenya niba byaragenze gute ntawe uzi umenya niba barashatse niba batarashaka ntawe umenya niba bafite abana batabafite ariko kiriya gipe nacyo yemenda aho gishobora hari inyuma tuje muri korari tuje muri porotokole tuje mu hakoma basore kuri umukristo wa hano kuri umushyitsi nawe wari uwa hano wende ndi ko ndipanga neza nza ntangirira hano mfite aho nsote iki kintu gitangaza kwima ngo warakuze urakuze uraruta aba ngaba ni wowe mukuru kuri muhire uri mukuru kuruta perezida uri mukuru kunduta je sinza ndirimba tuzi ubona ko ntamba ubwenge bwanjye bwarategeye noneho ntabwo mkigira nibwo tugiye gutanga ahubwo gira ubona ibitangaza twoha imana icyubahiro sema amen sema haleluya Yosuwa yavuze ngo njyewe n'inzu yanjye abandi babireka ariko arababwira ngo nimwite n'imana muri bukorere niba ari za manda z'abamori ngo cyangwa bene iki gihugu mwite n'iyo muri bukorere ngo abantu baravuga ngo biragatsindwa kureka gukorera imana hari ijambo yesu yavuze yohana ibice 4:34 nimara mbabwira ibintu nka bitatu uburyo dushobora gukorera mu imana yohana ibice 4:34 yohana ibice 4:34 aravuga ngo yesu arababwira ati ibyo kujya byanje ni ugukora ibyo uwantumye ashaka no kurangiza umurimo we amen iri jambo mwamaze gusoma musome murangize yesu yavuze ikintu gikomeye
yaravuze ngo gukora iby'Imana ishaka ngo yabihinduye ibyo kurya ngo ibyo kurya byaje ngo ni ugukora ngo ibyo wantu ashaka tugomba gukora ubushake bw'Imana tukagera ku rwego tubona ko ari nk'ibyo kurya byacu kandi ibyo kurya umuntu abireka iyo arwaye ibyo kurya umuntu abireka iyo yabibuze ibyo kurya umuntu abireka iyo yashatse kwigiriza ngo asenge Imana hariho impamvu runaka ishobora kubuza umuntu kurya kurya umuntu abibuzwa n'ikintu runaka aba yatekereje cyangwa cyamushikiye atabishaka ariko ubundi kurya ni ngombwa mu buzima bw'umuntu nibwo buzima ni kurya ni ubuzima umuntu yagiye gupfa abantu gato barwaye umuntu agusa akavuga ngo runaka ntimwumvise burya abakenya ubushize ko ariho umupastori ndagira ngo ejo bundi nimba baramukatiye yafashe abantu ngo abajana mu ishyamba ngo bagende baje gusenga abantu nimba ari 400 ngo biyirize ngo bategereje Yesu barapfa barashira bose nta ndwara barwaye kubera kutarya gusa umunsi wa mbere umunsi wa kabiri umunsi wa gatatu iminsi icumi cumi n'itanu makumyabiri mirongo itatu gusa byishimo ya pasiteri byishimo yagajije 40 nawe nyine yarahatswe n'Imana yamutabaye timubwire ngo byari byoroshe 40 ndamo mubona abantu ejo nibamara kugera iriya ngo se ngo byagenze gute byagenze gute turamara nitatu wewe amenya aza gushana ubwize ngo itatu ngo seke ngo yakoze seke ngo y'umunsi umwe kandi yakabara amakuru yamabwira abandi ngo namye ngira seke ngo burira iyo ni seke wewe wari yanije uko ni seke ega tuzohura n'ibihumiriya mu ijuru nibazoza bavuga uburi yuhusha uzunga 40 moya 2 3 4 5 6 7 20 30 40 nange sindayigeze nigeze kugeza nka 20 ariko nyine ye ndagira ngo niho umuntu yakuye uyu mubiri wo kutagira umuntu yagiye ngo gushaka Imana none n'ubu umuntu ntarayibona yuko sindabona Imana nukuri sindarwa uko nzantekereza sindayibona ndayiga mu mvura ndagenda ku zuba ndagenda mu mvura ndagenda mu mazi ndagenda mu ishyamba ndagenda mu bisambu ndagenda ku misozi ndagenda ku mabuye ndagenda n'ubu ndacyafite urugenzi rwo gushaka Imana turayibona keretse umunsi twayibonye tugeze mu ijuru nawe ubundi ntaguceceka haba nawe nuko mu igituma ikikuzana hano uracyaho ushaka Imana Yesu ngo gukora ubushake bw'Imana byarutse bihinduka ibiryo biba ubuzima n'ibyo kurya akumva ko ari ibyo kurya hazaba igihe umuntu agira umurimo w'Imana yamara kugira umurimo w'Imana ukaba nk'ibyo kurya akumva atawukoze ahubwo yoburi ibindi gusa wumva ari igiki cyaguhinduka ibyo kurya mu murimo w'Imana nikuza wumva cyahindutse ibyo kurya niki umuntu akubajije ikintu ugira uzawumva ari nk'ibyo ugirira inzara kiba mu nda yawe ni waya kanya gato ko gutekereza niki tekereza kanya gato ubumanyi mpanga itaravuga Yesu ntaragaruka kandi yoza none ahatura aha Yesu yoza nimugoroba yoza ejo mu gatondo yoza ku manywa yoza esashe niki cyaguhinduka ibyo kurya Danyeli baravuze ngo bagiye kumwica aravuga ngo rekaje gusenga kuko niko yari yarabimenyere niwe wari umurimo we aravuga ngo mbo akazi kanje no gusenga niki wewe kiba mu mutima niki cyaguhinduka ibyo kurya niko uzawumva kiba mu nda yawe niko uzugendana n'uwe mutwara uba mu nda yawe uzawumva uba ukuba ku murimo w'Imana ni cyo gituma muzamubona iyo muntu yitabye bazababura akaba muri departement arimo bakabura ikintu bavuga Imana
izorinde nyagasani yo mwiru izobandindire ibandindire kuzageza kiriyagi ibandindire kubera yuko umukristo wacu atashe kuvuga abantu bane wa mbere ni jewe wa kabiri ni koordinateri uhagarariye imiryango wa gatatu nuhagarariye imiryango wa kane nuhagarariye amadepartema niki wo kuvuga ngahe bangutekereza ngo urapfuye ariko ntupfuye numa wowe ntupfuye nyine ariko ibangu wisinziriza ngupfuye numa ariwe ngupima utese ubu nyine mushumba yovuga iki tuvuge ngo nashaka reke kuvuga nzavuga nzareka kuvuga se kandi bakozanye hano hari undi uzaba ufite ijambo si njewe mu rusengero aho muri departement yawe niki bazavuga bariya abantu bataragwiza turiya tuntu kandi ayo makuru ndi turayamenya ubu turashimira umuntu wazanye iyi darapo abandi Yesu yoza mwoserwa na darapo he mwavuga ngo ni ubushobozi bwabaye buke ahubwo uyoboye uze kuduha tumenye umuntu uri muri departement ufite ifaranga tumubwire agure iyo nane n'ibihumbi mirongo itatu abigure wenyine atubwire ko adashoboye turamuha amezi abiri abe yayiguze umuyobozi ayigure tuze kuvugana umuyobozi ayigure kuko nimuzamugira n'ubwoba akanda akangani ka k'ibihumbi mirongo itatu murahwereye abantu bari mu muryango abandi cumi na batatu komeza mubona kuko abantu nibaze bararwaye ntibaramba raporo kumva nabatangaje ku cyumweru muzehe we uzane raporo ku cyumweru hano nzabapara hari ibintu byo gucisha hirya se nabyo biteye isoni para mu muryango wa naka Justine afite abantu mirongo itatu naka nzabasoma ku cyumweru nibo bataragura bazaba byaciye kuri na abimpe n'imana mbitangaza ukundi yabuze umuntu avuga ngo nishake mbitangaza uku yarapfuye mu mutima cyacu bimubwiye ngo nishake mbitangaza ariko warapfuye ugati uku nishake mbitangaza muryango urimo mwarayibuze wa mwarayibuze urayigura wenyine nakubonye kenshi wamubaririza umenye ko makuru mu muryango bayiguze nimba atarayigura kera nagusoteye twadutoza abantu ibintu kandi umuntu akayigura asa n'amerewe nabi imana ikamushima ko yakoze ndabona uwundi muryango umwe mbaye ndeba nawe uko ndabona usa naho utameze neza tuza dukorera imana inzira ya mbere mu gutiza imana ibyacu kuyitira usifiwe yesu kristo umukozi muzuri kabisa usifiwe yesu kristo bwana nitanguwe azamura amaboko umuntu utari umushyitsi sinjye kurwana n'abashyitsi muri iki gitondo mubirihorereho ntibabimenyereye ntituza kubavuna abashyitsi b'abandi ariko umuntu utari umushyitsi utize yesu amaboko ntiyobura ikivamo umuntu w'umushyitsi abari we
kubana na yeri kusenga usifiwe Yesu umurongo wa mbere uvuga ngo Yesu yari ahagaze mu kibaya cy'inyanja i Nazareti nuko abantu benshi bamubyiganiraho ngo bumve ijambo ry'Imana babona amato abiri ise ku nkombe y'inyanja ariko abarobyi bari bayavuyemo bamesa inshundura zabo yikira mu bwato bumwe bwari ubwa Simoni amusaba kubusuraho hato ngo buve ku nkombe aricara yigisha abantu ari mu bwato amena arangije kuvuga abwira Simoni ati igira imuhengeri mujugunye ishundura murobe amena Simoni aramusubiza ati databuja twakesheje ijoro dukora cyane nyamara ntacu twafashe ariko kuko ubivuze reka nzijugunye Imana iragusaba kuyitiza ibyawe nimara ibikoreshe nimara kubikoresha ikuzanira umusaruro Bibiliya iravuga ngo Yesu yavuze ubutumwa ngo yavuga gutuma ari ku nyanja ngo abantu baba benshi baramu baguma bamwegera yagira ngo aravuga bakamwegera ngo abantu bararuha baba benshi ngo amare kwa benshi ngo yikira mu mazi bayikiramo ngo atere intambwe bayikiramo ngo amare ngo areba Petro atese ubu bwato n'ubwanyu Petro ati n'ubwanyu ati ngo mbuteza gato abara mu mutije ya masozi noneho agera ahantu abantu batakandagira n'amaguru ngo atangira kubigisha arabigisha arabigisha ngo amare kubigisha ese ko turumvikana ngo amare kubigisha aravuga ati Petro yatijuka tibwo subirayo aramubwira ngo igire imbere genuje kuro aramubwira ati twaraye kandi bwari bwakeye aramubwira ati twaraye turoba urakeye rwose nta kintu twafata nta mafi azafatwa ku mpamvu tuza amayeri yo gufata amafi nawe Petero ntiyamubwiye Yesu neza Petero yari umuhanga yari umuntu wari waramenyereye ikiyaga uburyo bwo kuroba ntiyabwira Yesu ngo amubwira ati wenda ntuzi ibyo kuroba njye ndabizi aramubwira ati twaraye turoba nta none Yesu aramubwira ati wewe bigira imbere singusubiza ubwato ngo mugusubize buri muguzi mukorayemo umurimo abantu barakijijwe abantu bumvise ijambo ry'Imana undije ubwato numara ubusubirane gutya ngo yigire imbere ngo aramwira ngo kuko bivuze reka mbikore ntimuze musoma ijambo ry'Imana ko yageze mu nyanja ngo akaroba akaroba akahamagara abantu ati yeme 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 mbabwiye ibyo ufite byose reka kubiha Imana abanza uyitize yitiza akanwa kawe nituvuga ngo turamye Imana itiza kanwa nituvuga ngo tuzamure ibyo yitiza amaboko nituvuga ngo reba rebesha amaso ibyima yitiza ama twibumva ijambo ry'Imana uyitize ni Maria akoresha iragusubiza inyuma Yohana
ubutumwa bwiza nko bwanditswe na Yohana ibice bitandatu murongo wa 9 gutiza Yesu gutiza Yesu yitiza ibyawe yitiza amaboko yawe yitiza umutima yitiza amatwi yitiza ubwenge yitiza ubitekerezo ibanze bikoreshe iragusubiza inyungu tahirija irabigusubiza kandi bigusubizanye n'inyungu wahabonye ubutumwa bwiza nko bwanditswe na Yohana ibice bitandatu murongo wa 9 aravuga ngo hano hari umuhungu ufite imiti mitanu ingano aho ni febyiri komeze ariko ibyo byamaririki abantu bangana bacya Yesu ati nimwitaze abantu wasomye ibice bitandatu murongo wa 9 yes guhaga abwira abigishwa be ati nimuteranye ubuvungukira busigaye hatagira ikintu gipfa ubusa barateranya buzuza intonga 12 z'ubuvungukira bwa ya mitima itanu y'ingano ubwo abariye bashigaje amena ariko natanganye ariko ntimwamwumva ko bisobanutse Yesu abantu baricaye abwira abigishwa ati nimurebe uburyo muwagaburi batari ko se turabagaburira abantu bagute tibikunda ndabyo kurya bihari umuntu umwe aravuze ati hano hari umuhungu ufite imigato itanu n'ifi ebyiri Yesu aravuga ati mubanze mumubwira adutize adutize iyo migato kuko ntibavuze ko bagiye kuyigura yaramubwira ati mumubwire ayiduhe adutize hano adutize gratu turebe uburyo tugaburira abantu bazanye za fi ebyiri ngo bazanye na ya migato ngo barangize Yesu ngo arasenda ngo amare gusenga ati mugaburira abantu baragabuye baragabuye ibihumbi bitanu birari baza bavuga ngo abagabo abagore ntibazavuga abana ntibazavuga bari benshi ngo amare kurya ngo arababwira ati nimugende rero mwegeranye ibyasigaye ngo begeranye hava mu bitunga bingana 12 none ifi zibiri n'imigati ibiri zo kuzura ibitunga 12 bibiliya ntizivuga hariya ariko inyigisho zavuga ngo bazishira wa muhungu atakira ibintu byawe niko ufite cyo gutiza Yesu niki niko ufite cyo gutiza Yesu tugiye gusenga jewe n'inzu yanjye jewe n'inzu yanjye tuzahora dutiza Uwiteka ibyacu niki umuntu nankorera data azamuha icubahiro niko hayuko niki data guhera icubahiro niko ushyira imbere y'Imana niki kiba mu mutima wawe niki wagize umutwa niki kikuremereye niki kize kikubuza ibitotse kubera umurimo w'Imana bandureke iby'abana bandureke n'iby'ubuzima twese turabisangiye gutekereza abana no gutekereza urugo no gutekereza igihugu no gutekereza inshuti n'abavandimwe tubanze tubishyire hino umutwaro ugira w'iby'Imana niki iryo jambo rirasobanutse niki ibyo wahinduye ibyo kurya wewe mu mutima wawe simbuza akazi akazi ni keza by'ukuri ariko ndakaresta ko naringe kuvuga ndakihore bonye kogira katotanga umurongo mwiza niki muhaguruke dusenge Imana Yesu yaravuze ngo sinaje gukorerwa naje gukora kuwa kane twaravuze ngo uko data Yesu yaravuze ngo uko data yabatumye ngo uko data yantumye nanje niko nabatumye muze kumbera muzehe hariya mikorofone gira dufashe gusenga wowe tekereze mu bitekerezo byawe niki ugomba gutiza Yesu cyangwa se niki watije Yesu ikibazo cya kabiri niki wahinduye ibyo kurya n'umurimo ki wahinduye nk'ibyo kurya mu mutima wawe niki kize kigutera kurara udasinzire kuko umurimo w'Imana niki kiri bwina iri Imana igomba gushingiraho ikaguha icyubahiro niki ko dushaka icyubahiro ko dushaka kubahwa ka
kandi imana ikatwemerera ngo nitwayikorera umuntu niyakorera nikwayikorera imana imana ishobora gushingira ubwigo icyubahiro ufata umwanzuro uyu munsi wano sinzi akarimbo kamwe kavuga ngo nikanye na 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 Ni kenshi nakumve, so umutima wanjye urakwizeye